iganishije ko iyo umuntu agiye gutekereza ko avuyemo ajya gusambana ufite wa mutima n'ibitekerezo by'irari by'ibyaha ariko wa muntu ari mu nzira yo gukorera Imana ahubwo umuhamagaro ni wigenda umukatisha aho agomba kujya wataramenya ariko Imana ifite aho ibihugu byara rero uyu muntu ushobora kubaza ngo uyu muntu yatatiye igihango ntabwo baratatira igihango ahubwo igihe yagombaga kuhamara kiba kirangiye misiyo umuntu ashobora kuva ngo akajya muri misiyo I Burayi cyangwa se akajya mu kindi gihugu runaka ariko yagiye muri misiyo agira igihe misiyo akayikora kandi akayikora nk'umwene gihugu uraho ariko afite igihugu cyamwohereje iyo rero igihugu amasezerano y'ikigo yakoreraga iyo kirangiye yarangiye amasezerano arangiye baramwimura bakamujyana hano rero kubera ko Imana ari imwe dukorera ari nayo iduhamagara hari igihe rero ikavuga ati misiyo yawe yo kuba ahangaha wiha Imana muri ubuzima irarangiye ugiye kuyikorera hanze rero njye numva misiyo nagombaga nari ndimo nkorera Imana ndi umubikira yari irangiye noneho isaba ko nongera kuyikorera noneho nkubatse kandi nkaba n'umukozi w'Imana kuko ikintu nshimira Imana nuko ntabivuyemo cyerekana ko muhamagara uri muri jye nuko hari n'abandi benshi bakivuyemo uyu munsi babayeho nabi bari no mu buzima bumeze nabi banubatse n'ingo zasenyuka murakoze cyane nta nkuru mbi numva yigeze mpasiga kandi ntiyankurikiye iyi nkurikira bari kumbwira kuko namaze n'igihe benshi n'abantu mbana n'abatazi ko nanakigezemo kereka bari babizi mba mu buzima busanzwe kuko nari nkiri mutoya kandi ubundi umutima wanjye uko n'ubundi wakundaga Imana kandi yari amahitamo yanjye niyo mpamvu no kugisohokamo nabashije kwicaza umuyobozi wanjye ndabimubwira terane nagenda nabo nkasohoka no hanze za noneho gusengerwa pasiteri nza gusengerwa abasengi baransengera aho hari mu mwaka wa 2010 ubwo nasengerwa noneho ndangije gusengerwa kuri pasiteri ntangira ministries ministries ikaba ishingiye yari ishingiye gusengera abantu yasengeraga abantu buri muntu wese ikibazo yari afite tukagisengera tukihuriza hamwe turi abantu bake babandi barwaye tugafata umuntu urwaye tukavuga tuti nubwo kwa muganga baba kuko bitazakira hari indwara twatangireho nk'abantu bari barwaye amakanseri bari barwaye tukagenda hano kurenda abantu tukagenda kugeza ngo bitabwiye ubwiyo ahandi za ku Nyange aho ngaho ahandi za muri iyo za Ndera na Masaka tukagenda tugasanga abantu tukishyira hamwe tukavuga tuti Imana irashoboye irakiza tugasengera ba bantu barwaye amakanseri sengera abantu barwaye za diyabete sengera abantu barwaye ibifu bagakira ariko na mbere yawe umuriro uba wari uhari nyine neza ni turi mu izina shuti bakunzi b'Umubavu TV online twongeye kubasuhuza tubashimira iteka uburyo mudasiba kudukurikirana kuri umuyoboro wacu wa YouTube muri benshi cyane turabizi haba mu Rwanda murahari muri Afrika murahari hose I Burayi muriyo muri Amerika muri Australia turabizi ko mudukurikira muri benshi cyane turabibashimira cyane tubonereho no kubwira abantu batarakanda subscribe abo bantu ntaga amakuru bagereraho ku gihe babandi bababwira ngo mukande subscribe ahangaha barabashuka ku Mubavu TV online niho hari amakuru yo kwisoko mukandeho rero kugira ngo ikiganiro cyose dusizeho mujye mukibona mutiriwe mujya gushakisha turabashimira iteka rero muri abagaciro kandi turizera neza ko uyu mwaka wa 2020 tuzakomeza kubana namwe mu kurushaho kugira abanyarwanda inama kubafasha kubavuganira mbese niyo ntego twihaye kugira ngo turusheho kubaka u Rwanda twifuza nk'uko rero dukunze kubibagezaho tujya tubatumirira abantu bafite ubuhamya runaka batuhamagara cyangwa nabo tuzi kugira ngo turusheho kugirana inama yo muri ubu buzima dore ko nta muhanga w'ubuzima niko umuririmbyi yaririmbye rero kuri inshuro dufite umutumirwa twabatumiriye bimwe aribuze kubyivugira ariko kimwe cyo nabahishurira kugira ngo muze kunogerwa n'iki kiganiro yahoze ari umubikira ubu tuvugana ni umupasiteri
mwitorero araza kuza kubibibwirira neza kugira ngo murusheho kunogerwa mukomeze mudukurikirane rero reka tuguhaye ikaje murakoze cyane eh watangira wibwira abantu bakwicumura online murakoze inshuti z'Imana bene data ndabashubije mu izina rya Yesu Kristo amazina yanjye banyita Pastor Fanny umukobwa Epifani cyangwa se Fanny uko wanshaka amazina menshi bitewe n'impamvu runaka rero nishimiye kubana namwe nishimiye kuganira namwe kuko ibinyamakuru abimbaye nabimbwiye kugira ngo mubasobanurire koko nabaye nkurikira ariko nza kuvamo uwundi mudamu mfite abana babiri b'abahungu n'abandi ndera mfite umugabo umwe nawe ni umupasitori dukorera Imana rero mu itorero bita Getsman Ministries aho ngaho niho dukora Imana ubutumwa bwiza buhindura abantu murakoze gikomeza iryo torero riherereye riherereye muri Rusororo mu murenge wa Rusororo nyine mu kagari ka Gasagara aho ngaho ngo ugeze Kabuga umanuka gato ujya Karugende ya sitasiyo ukata ibumoso na aho ngaho ubundi ahandi waduhamagara tukakuyobora nta kibazo ushaka kuza ni karibu uti nari umubikira nza kubivamo ubundi w'umupastor hari abantu bahita bibaza byinshi batese kuko yabivuyemo yabaye umupastor bakumva mbese barikanze abo bantu wababwira urugendo rwawe uburyo wagiye mu kibikira uburyo wakivuyemo uburyo wako wawe uburyo waje kuba umupasiteri kugira ngo barusheho kumva bwawe neza murakoze cyane mu by'ukuri ntago byakagombye kuba ikibazo kuko mu gukorera Imana byose ari ukujya kuba umubikira ni uguhitamo ko uzakorera Imana uri ingaragu cyangwa se uburyo bwose wabyita ariko tuvuze kuri Imana nta magambo yose yumvikana ndetse no kukivamo wenda ngushaka natanamuhamagaro narwo ni umuhamagaro kuko ntabwo buriya ahantu ujya ukabyara umwana akiri urusoro agakura akagera igihe aba mukuru aba umugabo cyangwa aba umugore kuvuga ngo nabwo uri umukozi w'Imana kuko uba wemeye ko Imana igukoresha niyo tujya tubona Mariya yarabaye umukozi w'Imana mwiza aho yemeye ko Imana imutunganya kugira ngo hacemo umucuruzi wacu Yesu Kristo agacamo nanjye rero nagiye kwiha Imana ndi mu myaka mito cyane ndi mutoya mfite imyaka 15 kijyamo kuko nabishakaga numvaga mbikunze bitewe n'uko hari ibyo nabonaga bitewe n'uko nari uko numvaga bitewe n'uko hari sosiyete nabagamo uburyo nari mbayeho dutozwa n'ababyeyi badutoza gukunda Imana kandi ababyeyi banjye bari abakristo katolike rero umuntu wese ntabwo yaguhitiramo aho ataba rero nanjye urari ibyo bintu mbona ndabikunda biba ngombwa ko niyumvamo ko ngomba kukijyamo ariko mu gihe gikwiye bitewe n'uko ari Imana iba yaravuze ko ijambo ry'Imana muri Yeremiya igice cya mbere haravuga ngo nakumenye icy'urusoro mu nda ya nyoko ngushyiraho guha umuhanuzi uzanura amahanga rero kubera ko nyiri urusoro Imana yari izi aho nzaba ndi yari nzi icyo nzakora ibyo cyatumye rero mbasha kubamo mu gihe nabayemo kandi mbaba numva mbikunze ariko igihe kimwe kiza kugera numva ko ngomba kukivamo rero umunsi nakivuyemo ntabwo nakivuyemo kugira ngo mpite mba umurokore nta nubwo nakivuyemo kugira ngo mpite mba n'umupastor ahubwo nakivuyemo numva ko ngomba kuva mu buzima bwo kuba muri kuva bwo kuba muri komunite ahubwo nanjye mpindura sosiyete mba umukristu usanzwe mba umukristu usanzwe mu makorari asanzwe mba mu makorari nk'abandi ndetse nsenga nkunze Imana kandi ntabwo cyari kubyambuzaga gukunda Imana narayikundaga ko kubera gukunda Imana ni ikintu kiba muri wowe iyo wakinjiye muri wowe ushobora kuba amahitamo y'uburyo ukoramo Imana gutandukana ariko uburyo ukundamo Imana bwo ni wowe rero byatumye noneho mu gihe gikwiye nza gukizwa maze gukizwa noneho nkora urugendo rwo kuba nabasha kugera ku rwego rw'ubukirana ko uti igihe kiragera mbivamo nta kintu cyaba kibyihishe inyuma uvuze ngo igihe cyarageze mbivamo nta kintu cyaba cyaratumye runaka ubivamo hari igihe abantu bashobora kumva ngo wabivuyemo ariko hakaba hari ikintu cyatumye ubivamo atari uko wowe watekereje uti
ndumva igihe hari iki cyo kubivamo ku mpamvu runaka sobanurira abantu bamenye uburyo wabivuye ya ntabwo uko mbivuga ndabizi ko hari abayobozi banyoboye bamwe baniza amatwi bajya banabinyereka bakanyandikira bakandi ibyo bakurikirana ibiganiro ntanga nta kibazo negeze ngirana nabo ahubwo nuko numva ko igihe cyari kigeze kumvayo ko hari inzozi nari mfite arizo ari uburyo Imana yagiye imvugaho hari abantu yagiye ikoresha imbwira ko Imana nzakorera Imana ariko ntari aho ngaho rero mu gihe kimwe ubwo nari ndyamye ndiho maze tuba tumaze gusenga amasengesho ya nijoro tuba twitegura kugira ngo tujye mu misa ya mu gitondo nibwo nagize inzozi muri njyewe izo nzozi zinyereka nari ndi mu modoka ngenda ariko iyo modoka ihita irahagarara none mu gihe nari mpagaze mbona ndiciyeho noneho nyijyamo kandi mbona imodoka iciyeho yari ifite yari irimo abantu bagenzi banjye wabikira bagenzi banjye ngiye kuyijyamo noneho ngo ijwi rirambwiye ngo wowe ntabwo ujya muri iriya urugendo rwawe ubwo kugendana n'abo rurangiriye aha ngaha noneho ntangira kwibaza mu nzozi ese ko rurangiye ndava aha ngaha gute se ndagenda nte kurumva inzozi ziba zifite uko zivuga no kuzisobanura bisaba ko usenga kugira Imana igusobanure yaje rero kugera igihe noneho muri izo nzozi nza kubona indi modoka ije noneho izirimo abaririmbyi barabaririmbyi nari nzi barimo bambaye ku muntu abaririmbyi barokore none ngiye kumva numva ngiye kujya muri iyo modoka nyijyamo iratsimba iragenda ya yindi nari ndimo irakata isubira inyuma bivuga ko rero urugendo mpita mbona ko ari aho ngaho ntabwo nabyiyumvishaga kuko ntabwo nari umuntu wakundaga abarokore cyane nta nubwo nanabikundaga kuko ari byo bavugaga ngo basimbumva imyitwarire yabo ubona ntabwo inezeza kuko numvaga mvuze ibintu byanjye rero mu gihe nari maze kuzirota ntangira kumva muri njyewe nkameze neza ntangira kwibaza izi nzozi kizije buriya yo ikintu kikurimo uragikunda nk'ikintu cyatangiye kuvamo ukagera ku gihano buriya hari igihe ukundana n'umuntu mugakundana kumva yo ukunda umuntu ibintu bye byose wumva ari byiza niyatambuka ukumva oderi ye ukumva rwose niho haciye ariko icyo gihe yo byarangiye ubushuti bwawe nawe burangiye utangira kumva byanze rero byatumye ko negereye umubyeyi wanjye wa roho ndabimuganiriza mbwira inzozi mfite arambwira ati komeza usenge ukore noveni usenge urebe wumve ariko uko iminsi yagendaga yicuma nagendaga ngira ibindi bimenyetso binyereka ko atari aho ngaho rero biba ngombwa ko mpava nza no gukizwa n'umunsi nakijijwe ko nabaye uwanje mbu umukristu abona ko mbirimo dukomezanya n'umubyeyi wanjye wa roho arankurikiye ndabizi aratuganyije akajya ambwira ati nta kibazo akantoza akamba hafi mu buzima busanzwe nubwo we yari akiri mu kihaye Imana ariko dukomeza kugendana gutyo nta kibazo noneho rero biza kugera igihe cyo gukizwa mu gukizwa kwanjye kwari ugukizwa gutandukanye kwari kugoyemo ariko nanone numvise ijwi rimbwira ngo gi Kigali nzi Kigali inzira byaciye inzira ndende aho nagombaga kujya gihe nkajya aho nari nihitiyemo biba ngombwa ko njya ahandi aho Imana yategure ko ngomba guhura n'umuntu Imana yohereje nyuma rero maze gukizwa naje kumusanga njya kumushaka umubyeyi wanjye wa roho ndamuhamagara ndamubwira ni narakijijwe ko yari azi famiye yanjye yari abizi ko ari abakatolike yari azi ko harimo n'abantu tuvuka nabo barokora abapantekoti arangije arambwira ati se atugura byumva ute ati cyangwa se ni bakuru bawe ndavuga oya ngiye ndiho ndabyumva gutya ushingiye ukunzi ndiyumvamo gutya sinari nzi kuririmba sinari nzi gusenga mvuga cyane nk'abarokore hari ibintu byinshi ntari nzi arangije arambwira ati hari impamvu ati hari impamvu ati wowe uzagende gutya kandi ugende ushaka Imana nta bindi rero ngirwa umugisha umushumba washumbye yari yarabaye umupadiri uburyo rero nyankunda kubwira abantu nkabwira ni aho waba uri hose ushobora kuhabana n'intege nkeya bitewe n'uko muri wowe uko uteye kudashobora kukwemera kuba mu bandi
rero icyo gihe nanone yo ushaka kurerwa no kuba umwana ugomba kugira umubyeyi byabaye byiza rero ko amba hafi icyo ntumva nkamusobanuza kana kambwa ati usenga usoma ijambo ry'Imana bizagenda ari kubwira ibyo kuri naho murakoze cyane ikindi ese mukuva mu bikira nabuvuyemo neza nta nkumbi mwahasi murakoze cyane nta nkuru mbi numva yigeze mpasiga kandi ntiyankurikiye inkurikira bari kumbwira kuko namaze n'igihe benshi n'abantu mbana n'abatazi ko nanakigeze mu kereka bari babizi mba mu buzima busanzwe kuko nari nkiri mutoya kandi n'ubundi mutima wanjye uko n'ubundi wakundaga Imana kandi yari amahitamo yanjye niyo mpamvu no kugisohokamo nabashije kwicaza umuyobozi wanjye ndabimubwira mubwira ubwira inzozi zari zigeze zitandukanye nagize kandi mu nzira zigeze zitandukanye kandi nari mfite n'abandi babikira nk'ababiri bari barandoteye izo nzozi bari bararose izo nzozi barangije n'abarazimbwira arambwira ati wowe ushobora wowe ni bamwe bakambwira ati si ubundi ati kuki uvuyemo kigana mubwira ngo nanjye numvaga nkunze kandi bari baga uburyo nari mfite ishyaka bakumva ko mu bantu bakivamo ntarimo ariko kubera ko nyine ariko byari byagenze byabaye ngombwa ko babona ko bivuyemo rero biba ngombwa ko mbasezera neza nsohoka neza kandi nkomeza no kubana nabo neza nta kibazo ugeze hanze mu buzima busanzwe wari umubikira noneho ugiye gukomeza ubuzima busanzwe nk'ubw'abandi sosiyete wahise ujya mu yakwakira ntabwo biba byoroshye cya mbere iyo ugeze muri sosiyete hari ururimi ugomba kubanza kwiga ugomba kwiga kwirekura iyo ukiri muri koperative usa nk'uwoboshyeho utirekuye utisanzuye ugomba kubanza ko wenda hari abo nari nasanze bari urungano ko navuyemo n'ubundi ninjira mu basenga tugasengana siko byanabaye ngombwa ko hari ahantu tutari dutuye iwacu byabaye ngombwa ko twimuka njya no gutura ahantu wenda batari banatuzi batari batuzi noneho ntangira kubona inshuti nshya nshya rero tukagenda tugana mu buzima busanzwe banyigisha twitwara gutya ndibuka umunsi umwe batangiye kunyigisha ku myambarire kuko najyaga nkunda kwambara ibijipo birebire bimeze ukuntu y'ibikweto bimeze ukuntu sinzi gutandukanya urukweto rw'abakobwa n'urw'abahungu nashobora kose nabona gusa icyo nambaye nkumva ko nta kibazo nambaye narimbye nkambara ikijipo nkarenzaho igishati nkumva nyine ni ubuzima bwo hanze kuko namenyeye iniforume biba ngombwa ko rero batangiye kujya banyigisha bambara gutya dore umwenda ujyanye na taye yawe n'uyu igishati ijyanye n'ijipo mbese batangira kunyeka ngo ati dore ukuntu rw'abakobwa ni uru nguru ntangira kugenda usa nk'utangira kugenda wika ariko nyine ukiga ibyiza ntiwiga imico mibi ariko ndashima imana ko namaze kugira ubuzima busanzwe imana yanteguriye inshuti nziza yampaye inshuti nziza kandi zisenga tugumana mu buzima noneho bwo gusenga uti iyo ugeze hanze utangira kwirekura ese aho ntiwaba warirekuye ku byo utakoraga ukiri mu bubikira nagute hari igihe wenda hari urugero rw'abana babigaga mu kibikira bagera hanze mbese bakirekura kuri byose nyine ku buryo bari bafunze batabona umusore nta mbese nta mugabo babona bagera hanze bati ducike iziriko aho ntiwageze hanze ukavuga uti nanjye ndarucitse reka noneho nirekure kuri byose urakoze cyane Theo ntago ibyo biratandukanye kuko burya umwana uri muri interna aba ari ku gitsure cy'amasomo ariko ntago ari amahitamo ye ni ukuvuga ngo kuba yasohoka avuye mu kigo cy'abihaye Imana yigagamo noneho byarangiza akaba yabijyamo noneho agasohoka hanze yagera hanze akabasha gukora kwirekura agakora ibyo atakagombaga gukora ibyo biva kuko n'ubundi yarari aho mu kigo kubera amasomo yigaga uvuga ngo ayo masomo yigaga arahashaka ubumenyi ariko ntabwo ari uwaho noneho kuko ashaka ubumenyi atari uwaho bituma we muri we yasohotse hanze aba wa wundi rero njyewe ninjiyemo hari uko njye niyumvagamo ni ukuvuga ngo niba ari uko niyumvagamo muri njyewe biransaba ko niba nsohotse hanze nzagumana wa wundi mpinduye sosiyete ariko singiye kwitwara uko nshaka ahubwo ngomba kuba
unkuye hariya ari nahandi agomba kunjana arahandi agomba kunjana rero ahari agomba kunjana niho hashobora gutuma uwo narindi hahandi hashobora gutuma mbasha kuba uwo ndiwe wango bwa burere nakuye hahandi naya mahitamo yange icyo nahisemo ni ashobora gutuma mbasha kuba muri sosiyete rero wango niba narihaye imana nkaba muri community nkavamo nkajya mu buzima busanzwe ntago ngiye kwirekura kugira ngo ngiye gushaka abasore nshake abagabo hangire kwirekura nge mu byaho ya ahubwo nabayeho kwirekura kwa kundi kumva ko ngomba kuba muri sosiyete ninjiyemo kandi nkiga ibyayo ariko nta nkiga ibico mibi nkiga ibyaha ahubwo nkiga kubana n'abantu bose batarukanye nabo narimenyere kubana nabo uburyo bwo gushaka bwarakoroheye ya uburyo bwo gushaka ntabwo bwari bwoshye ariko nanone kuko gushaka kwanjye kwageze nari maze igihe narabaye mu bantu nari maze kuba mu bantu nari maze kuba mu pastoro ne nabaye mu Kristo narakijijwe nabaye muvuga butumwa cyambere cyo nari nsigaye mpura n'abantu batandukanye duhurira mu masengesho dusuhuzanya tuganira tuburaga namaze kumenya imvugo yabo uburyo ushobora kuganira na mwene so noneho rero bangombwa ko nanjye muri icyo gihe duhura umusore arande barambuye ngo nk'abandi bose ntago namwitete kandi maze kuba nanjye noroshye mumeze nk'abandi ntagifite ya mahame cyane nanjye andeba arandeba aramenya kandaraho rero ni ukuvuga ngo gukundana na burya nabyo nabwo ni impano impano nayo imana y'umuntu uburyo ushobora kwitwara imbere y'umukunzi kandi nabwo mukabigendanamo neza kuko rero nari nagira umugisha ndambagizwa n'umusore wari umukristo yari umuvugabutumwa yari umukozi w'imana kandi nanjye ndundi akanyubaha nanjye nkamwubaha noneho turirinda dutegura igihe cyo kubana tubana neza bwira abantu icyo gihe ukiva mu kibikira ugeze mu buzima bwo hanze kugeza urambagijwe muri uwo mwanya ubabwire uburyo byari byifashe ariko nibyo kuko nanjye muri ubwo buzima nabaye ubuzima nk'abandi nararambagijwe narabenze ndanabengwa nk'uko n'abandi mwese babaho nanjye hari abasore bambengutse ariko nabareba nkabona ntago twabana buriya nta mukobwa ujya gushaka atabenze nta nubwo bijya bibaho nta nubwo ajya gushaka atabenzwe nanone hari abambengeye ko kavuga ati se nimushaka uri umubikira ababikira ejo ntazahurana n'umuvumo uko wari warabaye umubikira nyuma ukaza kukivamo ese ubu sinaba nkoze ku mugore wa nyagasani ejo tukazahura mu ikorosi ikaba yangirira nabi nkabura n'ibibazo ese nta ushaka warasezeranye kutazabyara nakugeza mu rugo ntubyare ayo makomantere yose yagiye abandi nabo bankunze akavuga ati numva umuntu nkunze umuntu nakunda kuba warabaye umubikira waba nk'umugore mwiza wakubaka kwabikira baba barize barigishijwe ikinyabupfura guca bugufi ati nanjye ngiriwe umugisha ukambera umufasha byaba byiza ko wazamfasha ati barambwira ati ngewe nigishijwe n'umubasera twabanye ahantu runaka twaranakoranye yarankoresheje mbona ukuntu bitwara ngutunze uri umudamu wabaye umubikira byaba byiza byatuma abana bacu tubyaye abana babasha kugira disipurine ubona umuntu wese ni amahitamo ye nabo wenda se akavuga ati ndagukunda ariko nanjye nkumva ntabwo mushaka umuntu wese afite ibyo akunda n'ibyo abenguka ariko nubwo wenda bambenze hari abambenze nanjye akaba ari nabo nabenze ntabwo bari abanjye ntabwo nari uwabo nanjye ntabwo bari abanjye uwanjye ntabwo namubenze kandi nanjye ntabwo yambenze yarambenguka abimbwiye tuhana igihe cyo gusenga turasenga imana irabyemeza tukabwira koko ubikomoje uti hari abahatekereje batishatse umuntu wari umubikira wari warihaye imana bishobora kumviramo ibibazo kuko yari umuntu wihaye imana mara impungenge abo bantu kuko batekereza ibyo ngibyo bavuga bati ushobora kumushaka kubera yari yaremeye ko atazashaka
ukagira ibibazo mu rubyaro mbese ugahura n'ibibazo bitandukanye biturutse ko yari yarihaye Imana akabikomeza. Izo mpungenge numva atari atagombye kugira impungenge kuko umuntu ashobora guhitamo kuba mu kintu runaka ariko inyuma akaza kukivamo. Ni ukuvuga ngo kuba umuntu yajya kwiha Imana ni amahitamo ye, ni amahitamo ye ariko ntibibujije ko Imana yamuremye ari umukobwa cyangwa se Imana yamuremye ari umusore, nubwo yaba umupadiri cyangwa yaba umukobwa yaba umubikira. Mbere y'uko aba icyo ari cyo uyu munsi yagizwe n'abantu cyangwa icyo yihitiyemo, ari cyo Imana yamuteguriye. Ko Imana iremo umuntu yavuze ngo tureme umuntu atware ategeka. Uwo ni umuntu yaremye ari Adamu. Amaze gusinziriza Adamu amukuyemo mu rubavu, amukuyemo Eva, ari we muntu, buriya umugore yavuye mu mugabo, aho ngaho niho Imana yahise ivugana none ngo babyare bororoke. Bivuga ngo kuba mbere y'uko umuntu aba padiri, aba frere, aba masere, yari umuntu Imana yaremye ngo abyare yororoke. Rero nubwo ngo igihe yo igihe cyo kuba muri iyo community byanze, muri ayo mahitamo yawe yo byanze, hakomezaho cya kintu Imana yaremye cy'ugomba kuba cyo. N'ubundi ahita hakomezaho kuzabaho ukabyara ukororo, kuko n'ubundi gushaka nawe ni umuhamagaro, ni umuhamagaro. Rero ni ukuvuga ngo kuba umuntu yava mu bihaye Imana akaba mu buzima busanzwe, kuba yashaka nta kibazo, ariko nanone kuba yaba kikirimo nanone akakigumamo nawe ni amahitamo ye, ni amahitamo ye. Ko hari icyo Imana imuhamagariramo hariya, hari icyo Imana imuhamagarira kuba muri Kiliziya Gatolika ari umubikira, akaba imuhamagarira muri Kiliziya Gatolika ari umupadiri ngo atange amasakramentu, akaba n'undi nayo ihamagara muri Kiliziya Gatolika nk'umurayiki nk'umukristo usanzwe, akaba ari wa muntu usenga kandi akubaha inshingano zose za Kiliziya kandi agakunda n'Imana kandi akanabyara. Hakaba n'undi Imana ishobora guhamagara ngo ati ndashaka kugukoresha mu buryo runaka, nk'uko twese ukakivamo wenda ukanakigumamo ubanakivamo, ukaba waba n'umukristo mu rindi torero runaka kandi ugakorera Imana, byose Imana niyo ibigena. Uti nabaye umubikira mbivamo, igihe kiragera ndashaka, mfite urugo, ndi umupasiteri nguwe neza. Ubu ngubu umubikira ukibirimo akugishije inama, wamugira iyihe nama ukurikije uko umeze aho ngaho naho wavuye umusize? Ni ukuvuga ngo buriya umuntu wese ugisha inama biterwa n'ikibazo afite. Akubwiye ati ko numva nanjye nshaka kubivamo nkimerera nkawe, agomba kubanza nkamenya se niki gitumye akivaho. Ngo niba njyewe hari inzozi nagize, nkagira inzozi zimbwira ko ngomba kuva aho ngaho nkajya ahandi, kuko yanyeretse n'aho njya. Rero mbere y'uko aza kungisha inama cyangwa mbere y'uko afata uwo mwanzuro, hari kiba kibimuteye. We ubwe niki atekereza, niki gitumye afata uwo mwanzuro? Mbere y'uko agiye wangisha inama, hari icyo muri we mu mutima nama we uvugana nawe? Wenda ati ndumva noneho nshaka gushaka. Wow, n'ubundi muri we yabaye umubikira, ari umubikira n'ubundi ari muri komunote, afite kumva mu mutima we umutegeka gushaka, ubundi ntacyo yaba akikora muri komunote kuko umutima we amaze kumubwira gushaka. Niba umutima burya umuntu aba ahantu kuko umutima ukunze unashakaye. None niba umutima wamaze kumusohora umujyana gushaka, ubundi ntabwo yaba akiri muri komunote, ubundi yasohoka akajya gushaka. Ariko umutima ariwo ukimubwira ngo nagwe muri komunote, nta mpamvu yo gusohoka ngo agende akurikire njyewe cyangwa akurikire abandi, kandi nta jwi ry'Imana yumvise. Yumva agomba kujya, kuko icyatumye ajya mu babikira ari cyo Imana yavuganye nawe, hari ijwi afite, hari isezerano afite. Rero aho kugira ngo akurikire abandi atazi uko basohotse, ahubwo yagumaho Imana imuhamagarira bitewe n'uko avugana n'Imana ku giti cye. Mbere y'uko wenda uza kutuganiriza ku buryo waje gukizwa, ubu ukaba uri n'umupasiteri, ndashaka ko ugira ubutumwa ugenera abantu bumva ngo umuntu ngo yari umupadiri ngo yabivuyemo arashaka, ngo yari umubikira yabivuyemo arashaka, bakabitekereza ukundi kuntu. Ushaka kugira ubutumwa ugenera abo bantu mbere y'uko tuza kuza kujya ku buryo waje gukizwa? Ubwo butumwa rero nk'uko na mbere ko nari maze kubivugaho gatoya, mara impungenge ku bazifite yibaza ngo ni iki cyatuma kuva kuba wava mu kibikira nyuma
ukagena arabumva ko ubutati igihango ariko nakubwiye ngo mbere yuko ugirana igihango ujye gusenga umuntu wese afite ibihango agera nabyo hari abantu bajya muri kampani cyangwa se mu kazi runaka akagirana igihango bakagirana igihango akajyana amasezerano ariko rimwe na rimwe amasezerano akarangira akaba yayavamo bitewe nuko adashoboye kuyubahiriza akavuga ati tugere gute dusinyura amasezerano ari nabibwira yuko kuva mu kibikira cyakuva mu kwifa imana uba wananiwe kubwo umubiri ushaka kumugabo cyangwa ushaka kumugore oya ntago ari byo oya uko hanze angaha ntago abantu bose batari mu bihaye imana bose ariko bashaka abagabo ntanubwo nako basambana ntanubwo nako bahita banashaka abagore cyangwa bashaka abagabo oya hari imiterere y'umuntu hari ahantu imbere y'uko tureba ko impamvu umuntu yafashe umwanzuro wo kujya ku Imana yanze gushaka ngo wumve ko navamo ashaka wa mugabo oya ahubwo banze umenye uko icyo agiyemo n'icyo ashaka cy'umutima w'uyobokamana n'icyo avuyemo rero kubera ko yanzira y'Imana hari n'ahandi hantu imuganishije hari ahandi hantu imuganishije kuko iyo umuntu agiye gutekereza ko avuyemo ajya gusambana ngo ufite wa mutima n'ibitekerezo by'irari by'ibyaha ariko wa muntu ari mu nzira yo gukorera Imana ahubwo umuhamagaro ni ugenda umukatisha aho agomba kujya wataramenya ariko Imana ifite aho ibihugu byara rero uyu muntu ushobora kubaza ngo uyu muntu yatatiye igihango ntabwo aba aratatira igihango akubwa igihe yagombaga kuhamara kiba kirangiye misiyo umuntu ashobora kuva ngaho akajya muri misiyo i Burayi cyangwa se akajya mu kindi gihugu runaka ariko yagiye muri misiyo agira igihe misiyo akayikora kandi akayikora nk'umwene gihugu uraho ariko afite igihugu cyamwohereje iyo rero igihugu amasezerano y'ikigo yakoreraga iyo kirangiye yarangiye amasezerano arangiye baramwimura bakamujyana hano rero kubera ko Imana ari imwe dukorera ari nayo iduhamagara hari igihe rero bikavuga ati misiyo yawe yo kuba ahangaha wiha Imana muri ubuzima irarangiye ugiye kuyikorera hanze rero jye numva misiyo nagombaga nari ndimo nkorera Imana ndi umubikira yari irangiye noneho isaba ko nongera kuyikorera noneho nkubatse kandi nkaba n'umukozi w'Imana kuko ikintu nshimira Imana ni uko ntabivuyemo kerekana ko umuhamagaro uri muri jye nuko hari n'abandi benshi bakivuyemo uyu munsi wabayeho nabi bari no mu buzima bumeze nabi banubatse n'ingo zasenyuka nubwo waba uri umubikira nubwo waba uri umupadiri nubwo waba uri umupasiteri Imana niyo ibizi umugambi gufiteho bivuze ngo igihe uri gukora umurimo ahantu runaka ntago ubuzi aho Imana izakwerekeza iyo bibaye ngombwa hari igihe Imana ikohereza ahandi kuko ariyo izi ubuzima bwawe ariko ndagira ngo twongere tukwibarize nta bishuko wigeze uhura nabyo ukiri mu bubikira byaba ibyabo mwabanagaho cyangwa hanze umugani w'umunyarwanda ngo hari abantu ntihabura uruntu runtu ko twambaye umubiri kandi turi abantu dufite kamere ushobora kuba abo bana nabo ntago abantu bose tubana bari abamarayika ariko ikirenze kuri ibyo abamo kubabarirana hari abo nabereye ikishwusha nanjye ari abambereye ikishwusha ariko ibyo byose kuko ntaho tudahura nabyo yaba muri kominote yaba no hanze hose duhura n'ibishuko guhura n'ibishuko ahubwo Imana ikadushoboza muri byose ikabasha murakoze cyane igihe kiragera uza kurambagizwa urashaka ndagira ngo noneho ubwire abantu uhe ubuhamya abantu uburyo waje kuba umukozi w'Imana ubwo mbese uratubwira uburyo waje gukizwa ukajya mu itorero rindi uburyo wiyakiriyemo uburyo abantu bakwakiriye mbese urugendo rwawe kugeza ubu murakoze cyane abadukurikiye cya mbere mbere y'uko umuntu w'umukozi w'Imana arabanza mbere na mbere akaba umukristo naje gukizwa ko muri icyo gihe cyose nari maze kuva mu kibikira nakomeje kuba umukristo katolike kuko ntago nari namenya aho Imana inyohereje nubwo nari nabonye ya korari nkayijyamo ntago nari namenye aho nzajya gukorera Imana cyangwa se aho nzajya gukirizwa rero naje kwisanga none Imana iza kunyereka itorero ngomba kujyamo ndijyamo
maze kujya mu mbo mu Kristo usanzwe nk'abandi nkajya nsenga nza kugera ku rwego noneho mba umuntu wabaye umudiyakoni haba umudiyakoni diyakoni ukubura umudiyakoni ukoropa amatuwarete nk'abandi wa muntu uzi kugenda nkayafasha abantu uko bameze kose nkumva n'Imana iri muri jyewe noneho nza kugera ku rwego noneho tujya gusura abantu tukagenda dusura abantu twasura abarwayi tukabajya kubasura tubasengera turi muri timu y'abantu benshi twari abantu munani ariko tuza kwisanga dusigaye turi abantu babiri tukajya gusura abantu umuntu aho arwariye ari uri kwa muganga ari mu rugo rwe mbese mba wa muntu umenye ibibazo biri mu itorero kugira ngo mbashe kuba naho menye mbashe guhamagara umupasiteri abe kuba yajya kubasura akabasengera mbese nabaye nk'umuhuza w'abatishoboye n'umushumba rero nza kugera igihe kugenda mvuga ubutumwa nsenga mba mu makorali noneho ngera urwego urumva ntangiye kumvuga ubutumwa n'umunyamasengesho noneho nza kugira igihe njya kwiga ishuri rya bibiliya maze kuryiga na Nairobi namaze kwiga ishuri rya bibiliya ndaza umuvugabutumwa nkajya ngenda mu ntara nkabwiriza nkategura ibiterane nkagenda nabo nkasohoka no hanze za noneho gusengerwa pasiteri nza gusengerwa abasengi baransengera aho hari mu mwaka wa 2010 mu mwaka wa 2010 nibwo nasengewe noneho ndangije gusengera ubupasiteri ntangira ministries ikaba ishingiye gusengera abantu yasengeraga abantu buri muntu wese ikibazo yari afite tukagisengera tukihuriza hamwe turi abantu bake babandi barwaye tugafata umuntu urwaye tukavuga tuti nubwo kwa muganga babakuye ko bitazakira hari indwara twatangireho nk'abantu bari barwaye amakanseri bari barwaye tukagenda hamwe kurendeka tukagenda kugeza ngo mutabwiye ngiyo ahandi za ku Nyange aho ngaho ahandi za muri iyo za Ndera na Masaka tukagenda tugasenga abo bantu tukishyira hamwe tukavuga tuti Imana irashoboye irakiza tugasengera ba bantu barwaye amakanseri tugasengera abantu barwaye za diyabete tugasengera abantu barwaye ibifu bagakira